inda zikavuka umuntu akavuga ngo inda nabuze aho zavuye kandi zaravuye ku bice by'umubiri wawe byavuvutse bihuye n'ubushyuhe byagwamo gatonyanga k'amazi direkte mikorobe zavutse inda zavutse ugeze ukabona umuntu w'umusirimu usa neza inyuma ariko mu musatsi we yikoreye inda yewe tekereza umusore we nkumi umusore aje kukurambagiza cyangwa umusore wa Madrid agiye kurambagiza inkumi ya nkumi cyangwa wa musore areje kuri ya nkumi inda zirimo zirashoka mu bitugu ni agahinda gateye ubwoba se wagize ngo buriya umuntu we urwaye inda gutekereza ntibiba biri kure turabasuhuje nk'uko bisanzwe ni ikiganiro ubuzima bwacu kigaruka ku buzima by'umwihariko uko twabungabunga amagara yacu kuko amagara araseseka ntayorwa banze nshimire abatubanjije kuri izi mikoro by'umwihariko nshimire nawe wowe uduteze amatwi tugiye kubana muri iki kiganiro rero ntabwo ndi jyenyine ndi kumwe na mugenzi wanjye nge nitwa Gilbert Mahame muri kumwe na mama Karine Kaitesi gahunda ni ukuvura ubwonko ndavuga imitekerereze imikorere tukayihindura tukagira ubuzima buzira umuze uko niko bimeze kandi nayo ntego yacu nongere nshimire wowe turi kubana muri iki kiganiro ubuzima bwacu hanyuma uyu munsi turaza kuganira ku ndwara ziterwa n'umwanda ubwo ni ukuvuga ngo turaganira ku isuku n'isukura dusukura ubuzima bwacu umubiri wa yaba mu buzima busanzwe mu byo kurya ndetse no mu buzima bwacu bwa buri munsi turaza kuvuga ku ndwara ziterwa n'umwanda zirimo impiswi inzoka zo mu nda tifoide yego amavunja ndetse n'izindi ndwara bifitanye isano kuko byamaze kugaragara ko izi ndwara zibasiye bimwe mu bihugu byinshi bavuga ko biri mu nzira y'amajyambere aho usanga isuku iba ari nke yego uko ni ukuri pe cyane cyane rwose mu bihugu biri mu nzira z'amajyambere isuku igaragara ko ari nke cyane cyane mu byaro ubona ariho hantu isuku yibanda ikaba nkeya ariko tutakibagirwa no mu mijyi no mu mujyi usanga umuntu yambaye neza yego ariko ahantu ataha hari ikibazo hashobora kumuteza ikibazo gikomeye cyane yego yaba aho aryama yaba ibyarya yego ndetse n'isuku yaha aba ugasanga yibera ahantu nta ntibakoropa ntibakubura akaza yiseserera ariko yajya gusohoka nshuti yawe agasohoka sa neza smart bivuze ngo ashobora kuba agenda ejo mu gitondo ugasanga yarwaye bakavuga bati se wa muntu yarwaye mu nda yabitewe n'iki yego yabitewe n'ibyo yari yiwe yego naho yaraye ugasanga ari ikibazo gikomeye hanyuma nge ikibazo nge kukubaza yego abenshi bakunda kuvuga ngo isukunye isukunye kuki bavuga isukunye kandi ubundi twagakwiye kuvuga ibyo bintu rero ni bya bindi by'umuco gusigasira ibintu ukagenda ubivuga uko mbega ugashaka guca ku ruhande ikintu ntago ari isukunye ahubwo ni umwanda completely kuko nuba tuvuge ngo niba umuntu ateka ibintu atabironze ntago turivuge ngo ni isukunye ahubwo ni umunyamwanda niba umuntu aba ahantu hadakorobye akagenda agasasa ibintu bidafuze ntago turi busigasire ngo tuvuge ngo agire isukunye ahubwo ni umunyamwanda niba togeje isahani neza yego
uhitubwira ngo ni isuku nke ngo wayisukuye ngari ko wasukuye gake wagize umwanda n'umwanda tuvuga ikintu ko kiri yego ahatari isuku haba hari umwanda ahatari umwanda hari isuku tureke kuvuga ngo gake ako gake niko gateza ibibazo yego hanyuma reka tuvuge ku ndwara noneho yego reka twigire ku ndwara yitwa imidido yego abenshi bazi ko imidido ari indwara hari na bamwe bavuga ko ari indwara ziterwa n'amarozi cyane cyangwa se ngo ni bya bindi bavuga ngo ni karande ngo buriya ngo abi wabo bose ngo bari barwa ngo se yarwaye imidido ngo buranura mwa ngo nuri ya muhungu we kubarwaye imidido ngo nibundi ngo ni ibintu bibiri mu muryango bari ibeshye hanyuma imidido nkuko bigaragazwa na Dr. Schwartz yabivuze mu 2020 avuga ko imidido iterwa n'iki yavuze ko imidido ari indwara iterwa n'ubutaka n'ubutare bugaragara mu butaka bwinjira mu muntu uhora wambaye ibirenge uko wambara ibirenge ku butaka niko biza n'ibyago yego byo kugira byo kurwara imidido ariko jiribereka nkubaze ko bavuga ngo abantu baba mu majyaruguru iyo bakunda kurwara imidido gukubera bira birunga ibyo bintu nibyo ibyo ntaga ariko biri kuko mu bushakashatsi bwakozwe na RBC nkuko bigaragazwa na numukozi mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima ushinzwe gukurikirana na indwara zititaweho yitwa Nshimiyimana Radisirasi n'umushakashatsi avuga ko mu bushakashatsi bakoze basanze mu gihugu hose hari abantu barwaye imidido haba Nyagatare haba Nyamagabe mu majyepfo uvuga ngo no mu burengerazuba za Nyamasheke basanze abantu barwaye imidido bivuze ngo rero ntabwo ariko bimeze ko ari abantu bo mu majyaruguru gusa agaragaza ko mu majyaruguru agace k'amajyaruguru kariya karimo ibirunga n'agace k'uburengerazuba ariho hari abantu benshi yego bitavuze ko mu gihugu hose hatari abantu barwaye imidido subundi irandwara iravurwa gakira bo irandwara iravurwa umuntu akagira amaguru akabyimbuka akongera akagenda kamera neza hano mu gihugu hari ahantu umuntu ashobora kubona ivuriro rivura zirandwara hano mu gihugu hari amavuriro 11 yihariye avura izo ndwara z'imidido hakiyongeraho nandi mavuriro ya y'umushinga wigenga ntabwo ndibuze kuyivuga mu izina kuko hano ntago ari publicist ntago turi buze kwamamaza hano kwamamaza ntago gusa nibagira icyo bavuga tuzabona kubavuga gusa ubwo bivuze ngo ni amavuriro 13 ari mu gihugu yita kubarwaye imidido gusa hariho abantu benshi baba bumva ko imidido iterwa n'uburozi ugasanga bahaye akato abafite imidido bakumva ko umuntu ufite imidido atakira ngo abe umuntu nk'abandi aha uyu mushakashatsi Radisirasi avuga ko bibaye byiza cyane ko abantu barwara imidido usanga ari ba bantu bamaze gukura kuko kugira ngo urware imidido nuko uba waragiye ku butaka gihe kirekire warahuye n'ubutaka gihe kirekire bivuze ngo arambaye inkweto muri make umuntu ukiri muto ntabwo ashobora kurwara imidido birashoboka ariko ku kigero kiri hasi cyane ariko buriya kuba utarambaye inkweto ibyo ni intandaro yo kuba umuntu ashobora kwandura imidido ariko by'umwihariko ushobora kuba utambaye inkweto ugakora isuku aho ngaho ntago ushobora kurwara imidido ko ntago nkeka ko uzajya guhinga mu gishanga ngo ugende wambaye inkweto ariko ngengereranyije n'igihe cyatambutse mba mbona abantu kubera ubusirimu imidido yarabaye nkigabanuka cyane ko kera sindi uwa kera cyane ariko aho mbizi
mu byaro wasangaga umuntu ajya guhinga akavayo akaza agafata uburimi akihanagura uburimiro bimwe kuhanagura uburimiro buhari abana b'abanyamujyi batari kubyumva nuko umuntu avuye guhinga akaza yagera mu rugo ntafata amazi ngo akarabe agahita afata bya bitaka byose byari ku mubiri we akabyihunguraho bikavaho yarangiza agahita afata ibyo kurya akarya uryama akaryama abajya mu kabari bakajyamo akagaruka akaryama mu gitondo akongera agasubira muri wa murimo uwo muntu ibyo ari byose ko byagenda kose niba ari uko guhura n'ubutaka kare no kwambara inkweto byari bigakepe ushobora kwambara inkweto wavuye guhinga ariko izo nkweto wambaye ukabuzambariye inyuma y'umwanda waje wikozaho utuzi nabwo ushobora no kuba waje ugasanga hari amazi bafurishije imyenda ubwo urumva arimo n'umwanda nayo ukihungura itaka ugahita wishyiriramo inkweto ntago bivuze ko bwa butare wabwimazeho ku birenge kuko nta sabune wigeze ukoresha ngo woge nta n'amazi meza wigeze ukoresha ngo wisukure nyine ujye kwambara izo nkweto wisukuye wanibaza ngo ese za nkweto nambaye zo zifite iyihe suku yego ibyo ngibyo mu gihe utabyitayeho n'ubundi bwa butare ntago wabwikuyeho bivuze ngo rero icya mbere kugira ngo iyo midido uyirinde biragusaba ko woga neza niba uvuye guhinga ntabwo bivuze ngo wahuye n'ubutaka ngo ugiye kurwara imidido uvuye guhinga ariko ni woga ukikuraho bwa butaka ukiyambarira inkweto ukajya ku kabari kubasoma agacupa ukajya ku kabari ukagura kamwe ukakanywa ukata ukiryamira ejo ugasubira guhinga ukaza ugakora isuku nta kibazo iyo niyo nama mbagiriye rero hano mu gihugu habarwa abantu 600,000 barwaye imidido ariko ikibazo abamaze kwitabwaho ni 1,200 tumba turi gutera imbere ariko bizagenda biza ni ukuvuga ngo muri ya mavuriro uko ari 13 ni 13 uko ari 13 hitabwaho abantu 1,200 yego ikibazo kikaba gisigaye kukwibaza hariho abavuga ngo indwara y'imidido n'amarozi oya iyo myumvire nibayireke turabararikira rwose kubwira n'abandi batabashe kutwumva abaturanyi inshuti abavandimwe mubabwire ku midido ari indwara ivurwa igakira kandi ko hari amavuriro abakurikirana kugira ngo bongere kugira ubuzima bwiza rwose mubishyiremo imbaraga kandi ni indwara ikira ni indwara ivurwa rwose ifite gahunda arabisi yarahagurutse kugira ngo mu ndwara zitandura kandi ziterwa n'umwanda bazihashye burundu umwanda nicyo kibazo bawiteho cyangwa bawiteho bawurwanye okay. bagira isuku ntibavuge ngo ngo isuku nye oya iyo suku nye ntago tuyishaka isuku nye ni umwanda narigeza ngo uravuze ngo ntibawiteho oya bawiteho bawurwanye hahandi impamvu mvuze ngo bawiteho hari abavuga ngo ni isuku nke iyo suku nke rero ni umwanda niyo mpamvu mvuze ngo ita kuri iyo suku nke icyo wita isuku nke ni umwanda cyiteho ukirwanye ugire isuku iboneye yuzuye maze twirinde imidido aha turakomeje wowe udukurikiranye iki ni ikiganiro ubuzima bwacu hanyuma turacyakomeje n'indwara ziterwa n'umwanda tureke kuvuga ngo ni isuku nke hari abakoresha terime ngo ni isuku nke ni indwara ziterwa n'umwanda yego ku mwanya wa kabiri hano turavuga ku ndwara z'ubuheri shishikara ushime kaza no kubihara yego ari byo abantu bari kwiteranya n'izi ni bushita buterwa n'inkende ntabwo ibihara ari kimwe n'ubushita bw'inkende ni ibintu bitandukanye byenda gusa ariko si kimwe
Nta nubwo bibabaza kimwe. Wenda bishobora kwandura kimwe ariko ntagari kimwe. Yego. Reka tubanze twivugire ku buheri muri rusange. Yego. Ubuheri n'indwara ki iterwa n'iki wayirinda gute? Hanyuma ubuheri nabwo ni indwara zituruka ku mwanda. Yego. Kudakaraba ku mubiri ukoresheje amazi meza n'isabune nicyo kintu cya mbere gitera ubwo buheri. Yego. Bushobora guterwa n'ingaruka z'ubutaka. Yego. Ku butaka bushobora kuba burimo udukoko bikaba byatuma urwara ugafuruta duheri. Yego. Bishobora guterwa n'utundi dukoko turutse ku miti runaka cyangwa se imiti ukoresheje mu kwisiga, kuko hari nk'abisiga amavuta karwara ubuheri. Ariko hano turavuga ku buheri buterwa n'umwanda. Aha ngaha Dr. Linda yavuze ko ubuheri ari ikibazo gihangayikishije mu bihugu biri mu nzira y'amajyambere. Uretse yuko tuvuga ngo ni biri mu nzira y'amajyambere, ni ibihugu bikennye kuko usanga akenshi ikibazo gihari ari ukubona amazi meza, yego, hagakurikiraho n'ubukene bwo kubura amasabune. Yego. Ibyo ngibyo bigatuma abantu usanga barwaye ubuheri. Hahandi uzasanga ku mudugudu abana cyangwa abantu bakuru akazuba katse bicaye ku kazuba bishima ukavuga ngo habaye iki, ubwo ni ubuheri buturutse kuki ku mwanda. Cyane cyane nare y'amazi agenda aboneka mu bice bijye bitandukanye by'igihugu mu ntara. Usanga kenshi amazi baba bakoresha amazi adafite ubuziranenge, adasukuye yo mu bishanga. Noneho yaza akayakaraba cyangwa akayanywa cyangwa akayatekesha. Ibyo byose rero akenshi ubona izo ndwara ariho zigenda zibandwa. Aha ngaha usanga akenshi umuntu ikizakubwira ko afite ubuheri bwatewe n'umwanda. Na nishima uzasanga ari gusa umweru. Kagira bamusize igitazi. Ariko burasa wenda se. Cyangwa ivu ryo muziko. Soka batisize amavuta. Ni ukuvuga ngo ushobora kwisiga amavuta. Ariko uyisize hejuru y'umwanda. N'ubundi ni wishima wa mwanda urazamuka. Urazamuka biravuvuka. Biravuvuka. Yego. Usange uhora usa uri igikujuju. N'urukujuju niko abantu bajya bavuga. Hahandi umuntu yishima ukabona ibintu biri kwegura. Ukagira bamusutse hivu ryo muziko. Nibibazo kabisa. Ugasanga umuntu arimo aravuvuka yagira cyangwa arazamuye, ahubwo ukajya ubona ibintu birimo birumuka. Uwo ni umwanda. Uwo ni umwanda. Ni hahandi uzasanga abantu baba mu nzu imwe bifitiye umubiri wagira ngo waje hamagaragamba. Bafite ibiheri bidakira. Biturutse kuki? Ku mwanda. Mwanda. Kutavuga babana n'amatungo. Nabyo biteza umwanda. Yego. Ugahita urwara ubuheri. N'amatungo, urumva ubusimba bwose buri kuri ya matungo, ntabwo uri bukore isuku ihagije, ugasanga wa mwana arazahuye, araje, arariye, atakarabye, aricaye mu bantu, ntafashe amazi ngo akarabe, nta sabune, nta ubeko nizanze ni bwa bukene, ni bwa bukene. Hari igihe bitanaterwa n'ubukene. Oya, n'ubukene. Kuko hano iwacu mu Rwanda. Reka ngaruke hano iwacu mu Rwanda. Yego. Ushobora kumbwira ko umuntu uba mu mujyi wa Kigali arwaye ubuheri butewe n'umwanda. Byaba ari ubukene? Ntabwo byaba ari ubukene. Ni wa mwanda nyine. Hanyuma ko mu mujyi wa Kigali tubafite? Barahari nini yasukunye. Oya. Twabyanze uravuga isuku n'umwanda. Yasukunye. Oya n'umwanda. Reka mbisasira ariko. Urabisasira kubera iki? Nisukunye. Nisukunye jiribe. Umva nkubwire. Nuvuga ngo nisukunye, turaba turi gushyigikira wa muco dufite wo kuvuga ngo nisukunye. Ubwo ari isukunye, reka tubisasire
wende ejo nzagira isuku yuzuye yuzuye ejo ese buri mundi isuku yuzuye nimeze isuku yuzuye okay sawa reka ngusobanurire noneho isobanura byimbitse ubivuze neza isuku yuzuye nimba aho utuye ahuba yego uhabona umwanda nta suku ufite isuku yuzuye ni ukuvuga ngo ku mubiri woze n'amazi meza n'isabune wisize amavuta ushobora kubura amafaranga yo kwisiga amavuta y'amavuta wenda ushaka ariko ntiwabura urukotori goroheje wisize wambaye imyenda ifuze n'amazi meza n'isabune aha wari ibyo kurya bitunganyije neza n'amazi meza bisukuye nuwa ngo niba ugiye guteka imboga wiziza nangu zikubite mu mazi uhite ukuramo banzu zironge n'amazi meza nujya guteka kandi ishuri renzimo yego nujya guteka urateka ibyo utekamo urabiteka mu bisukuye bite yego aha nujya kurya icyo ugiye kuriraho wagisukuye gute kimaze igihe kingana iki gisukuye utambwira ngo wagikojeho amazi mukanya kubisahari urari nta suku ntayo kuko ushobora kuba wateguye ibyo kurya neza ariko mujya kujya kubifungura nabwo ugasanga ugasanga ubifunguye nta suku aho ngaho niho noneho ahurara naho ugomba kwakorera isuku ibiryamirwa ufite birafuze inzu urimo irasukuye iyo niyo suku nziza kandi yuzuye tuvuga yego abaduteze amatwi twizere ko muri kumva kandi mugasobanukirwa uyu mwanya no gukurikirana ikiganiro ubuzima bwacu hanyuma rero tuvuye kubijyanye n'uruhu tugiye kujya kubijyanye noneho nibijya munda ibijya munda aha turagiye kuvuga ku ndwara yihe ya typhoide typhoide aha urabizi neza ndabizi neza typhoide ituruka kuki ku numwa iterwa n'iki n'umwanda iterwa n'umwanda aha umwanda rero gute aha typhoide akenshi iterwa n'ibyo twariye sibyo yego bidasukuye yego ushobora kuba wabiriye bisukuye ariko icyo wabiririyeho kidasukuye yego neza ushobora kuba wabisukuye nyuma ukabikoramo n'intoki ukeka ko intoki zayo ngo wazoze hari mikrobe zitajya zipfa na gato ziba mu biganza ziba ku biganza by'umuntu yego tufugiye witeguriye agasalade neza urashoje karambitseho ibiganza byawe ngo urimo uradekora yego ni hahandi za mikorobe uhise uzirya kubera ko zitunze mu kiganza ntizivaho uzarinda unapfa zidashizeho yego ariko mu rwego rwo kubyirinda niba wateguye ibyo kurya ushyiraho intoki zawe rero urumva ngo birenge niwe ubwirwa ayo nama restaurant turi kuganiriza nayo cyane cyane kubwa mafunguro bategura ndetse batibagiwe no gushyiraho izo salade muhamuneka nyamuneka nimutegura salade mujye mubyitondera cyane twumvishe ko ushobora gutunganya iyo salade neza ndetse wanitwararitse ariko wibuke kugira igihe ugiye gukora decoration ko ushobora kugira mikorobe wongera gushyira muri ya salade ugasanga wangije ubuzima bw'abantu ubwo rero ni byiza cyane gusoma gukurikirana ndetse mukanumva natwe kugira ngo mujye mutunganya ibintu byanyu neza abaje kubirya batazajya bagira ingaruka hanyuma uwitwa Dr. Emery Munga mu 2020 yavuze ko typhoide yiganje cyane mu bihugu bimwe na bimwe bidafite isuku ni bimeze bite ni bya bihugu n'ubundi bikenye wenda imvugo nziza ni ibihugu biri mu nzira
y'amajyambere. Hahandi uzasanga kubona amazi meza ari ikibazo. Ugasanga kubona isabune ni ikibazo. Niho hahandi n'ubundi umuntu azajya gufungura agafungura ibyateguwe bitarimo isuku. Aha rero atanga inama z'uko mbere y'ibindi byose ibihugu leta ndetse n'inzego z'ubuzima bakwiye kwigisha abaturage n'ahatari amazi meza bakahageza hari produit cyangwa imiti isukura amazi mbere y'uko bayakoresha bakayasukura kugira ngo hataza kubaho ikibazo cy'isuku nke noneho bigateza ya typhoid. Yego. Ubwo rero kugira ngo uyirinde bisaba kugira isuku. Nibura niba wateguye ibyo kurya n'isuku, reba uburyo ugiye icyo ugiye kubifunguriraho. Ndavuga amasahani. Umenye ko nuramuka ubishyize ku isahani umaze koza akojeje uzantoki zawe y'amazi n'ubundi yanyuze kuri zantoki arimo twatuma mikrobe tuba ku ntoki. Ni byiza ko ubanza ukumisha ya sahani ku buryo biri bugabanye ikibazo cya za mikrobe, kuko n'ubundi ahantu humye mikrobe ntiyororoka. Ariko ahantu hatumye hatose mu mazi niho ubundi akenshi mikrobe zororokera. Bivuze ko rero icyiza ari ugusukura ibintu byose ukagerageza uko ushoboye kugira ngo nibura ugabanye ibyago byo kurwara. Yego, uko niko bimeze. Ni ngombwa kugira isuku ku byo tugiye kufunguriraho, ndetse natwe ubwacu tugakaraba amazi meza n'isabune tukabyitaho kugira ngo tutaza kugira ikibazo cy'ubuzima bwacu bwangiritse. Ubwo rero buri wese uri kudukurikira turacyabararikira kugomeza kudukurikira cyane kugira ngo musobanukirwe ibyerekeranye n'imirire ndetse n'uburyo dushobora gutunganya ibyo kurya kugira ngo bitagira ingaruka ku buzima bwacu. Turacyakomeje n'indwara ziterwa n'umwanda. Abenshi bakunze kuvuga ngo ziterwa n'isuku nke. Ngewe ariko ntago nzavuga ngo isuku nke, ahari isuku nke haba hari umwanda. Yego, ahari isuku nke haba hari umwanda. Ubu tugiye gukurikizaho indwara inzoka zo mu nda. Yego. Zirimo Ascaris, Nyiristome, Yego. Amibe, izindi. Yego. Izi ndwara nazo nkuko Dr. Shafel yabivuze. Yego, abivuga hehe? Ziterwa n'umwanda. N'umwanda. Yego. Nyuma akenshi izi ndwara zibasira n'abana. Bakiri bato. Bakiri bato. Barasabana inzoka. Ari nabyo bizana igwingira. Bitusobanuye. Aha. Nukuvuga ngo uko umwana arwaye inzoka kimwe n'umuntu mukuru. Yego. Utwo wiririye za nzoka ziri mu nda ziradutwara. Ugasanga intunga mubiri zose zirabuze umwana arabuze. Ugahora ubona umuntu arya neza we. Ariko ntava hari. Ntava hari. Ukibaza uti uyu mwana aziriye. Ni inzoka zo mu nda. Yego. Kuko uyu mudokteri yavuze ko izi nzoka ziba mu bice bitagira isuku. Ariko akundi kutakaraba amazi n'isabune uko bikwiriye, kutarira ku bintu bisukuye, kutarya ibisukuye, yego, ndetse no kwambara ibirenge n'uburyo bitunganywa. Wari uzi ko kwambara ibirenge bitera inzoka? Ntabwo nari mbizi, ahubwo dusobanurire. Sawa. N'abatwumva babyumvireho, bantu batajya bambara inkweto. Ufasha umwana cyangwa nawe ubwawe wiriwe wambaye ibirenge. Fuge imvura yaguye. Cyangwa uri murafura. Cyangwa uri murafura. Hahande imvura iri kugwa, yamazi ari gutembera. Yego.
hari umuntu wahataye umwanda uvuga umwanda umwana cyangwa yahitumye yego ugasanga muri wa mwanda harimo za nzoka yego nuvuga ngo niba ukandagiye hahandi wa mwanda hari za nzoka wa mwanda watembeye birashoboka ko nawe wakandura ufite ibyago biri hejuru ya 60% yo kwandura za ndwara zavuye muri wa mwanda hari naho abantu benshi bibeshya akavuga ngo jewe na wenda nambaye ibirengeho gake ntanshye ndoga ndambara yego ndagenda wagiye se kwambara bya birenge wari wambaye wabikarabye wakoresheje amazi meza se none se bya birenge wari wambaye uzi byagenze bite aho wanyuze nubwo wakaraba ariko wanyuze hahandi harimo wa mwanda nihabura na gace na gato kaba kinjiye mu mubiri wawe ukaba wanduye za ndwara za nzoka zo mu nda ari naho usanga abantu benshi bo umwana umuntu ni umusirimu aroga yego arambara neza arya neza yego ariko umwana warwaye inzoka agatangira kubeshyera umukozi ngamugaburira bibi yego kandi ntiyitaye hahandi wa mwana we yagiye yambaye ibirenge yego ntazi nibyahuriye naho kwa kundi mufata inzira mukajya ku mazi ku mucanga urakeka ko kurura mucanga abahakandagiye bose ariko bari bafite isuku yego wiriwe ku mucanga yego wiyicariye neza wambaye ibirenge byawe yego ariko uratashye utahanye iki inzoka aha ikindi wari uzi ko iyo umuntu agiye kuri toilette yego akavayo ntiyoga intoki umuntu ari busuhuze yego aramuha kuri wa mwanda we kandi arwaye za nzoka yego wa wundi nawe nasuhuza undi nawe amuha ajyane aramuha ajyane wa wundi nawe nasuhuza undi aramuha ajyane kandi bose nibagera muri gare tuvuge Nyabugogo Kimironko Remera na Nyanza n'ahandi hose barafata bigurire amagi birire bigurire ubunyobwa akubite mu kanwa ntigeze yoga intoki ese kutari kuvuga kuri zira modoka bavuga ngo nishire umuteto no kuvuga ngo nyine n'ubundi tuvuge urugero niba nagiye nkajya muri toilette nkaza sinkaraba amazi meza n'isabune nagera muri labisi nkafata kuri kahano zo kwejuru gutya mugenzi wa ndaza gusohokamo n'undaza kwafata n'undaze kwafata usanga rwa ruherekane rwa zanzoka turi kugenda tubihana hano ubaye intandaro y'abantu kurwara kwiza indwara cyangwa se nawe ugiye muri iyo modoka uyisohotsemo uhuye n'ikigori mu nzira dore ko abantu benshi babyotsa ku mihanda uraguze urariye ntiwigeze woga za ntoki mukanya uguze biskwi ndafashe ndariye urariye uriye wa mwanda wakuye muri ya bisi ubwo inzoka tayari cyangwa se utonereye umuneke umwana wawe uramuhaye uhaye igi umwana wawe umugaburiye inzoka niyo mpamvu rero bavuga ko no mu bana bato kenshi ariho za nzoka zibanda subira kuri cya kintu twabaganiriho ubushize cyo konsa yego uri umubyeyi uraje ufite za ntoki zanduye uru wabikwiye wenda hirya no hino nubwo ataba ariwe byaturutseho uraje uhisuhereza umwana ibere direct ubwo nibyo inzoka zinjiye hanyuma warangiza uti ati ubu ngubu wa baba barandogeye kandi byahe byo kajya umwana wawe aragwingiye ufite ubushobozi bwose agwingijwe n'iki n'inzoka wagize ute wamuzaniye ukuye aho wagiye yego uburyo twazirinda rero
n'ubundi ntaho bitandukaniye n'izindi. Yego. Icya mbere n'amazi meza n'isabune. N'isabune. Ntukabyibagirwe. N'ubundi byo uri burye ugomba kubisukura n'amazi meza. Ibyo uri bubitekeremo bigomba kuba bisukuye. Aho uri bubyarurije hagomba kuba hasukuye. Niba uvuye mu kazi ugomba koga ya byose mbere y'ibindi byose. Niba uvuye ku kazi fata amazi n'isabune. Amazi meza ntago nakubwiye amazi mabi. Oya, n'amazi. Amazi meza. Woge ubundi ubuzima bukomeze. Niba uvuye mu bwiherero wishaka kwanduza bagenzi bawe ngo igihugu gishyire mu kaga. Yego. Karaba intoki. Nawe iminota ibiri cyangwa itatu irakunaniye koga intoki. Ntago bigoye. Noneho ikibazo gihari hariho umuntu uza agakoza amazi ku mitwe y'intoki. Yego, ngo arakarabye. Agahita yikunkumura arakarabye. Ahubwo buranibo nabwo abazoroye. Ahubwo urazoroye kuko urazizamuye ahantu hose ziragiye. Nukuvuga ngo nizari zatangiye kumagara zabuze ubuhumekero. None uziteye amazi urazizanzamuye. Nibura waruna zifite ku mitwe y'intoki. Ariko ukojeje amazi ku ntoki ikiganza cyose cyuzuye mikorobe. Ugiye kuzigaburira abandi. Nukuri kose ndakubwiza ukuri. Twitaye kuri ibyo bintu. Nta mwana wakongera kugwingira. Kuko nimba twitaye ku mirire tukabagaburira neza ibiryo birimo intungamubiri dufite n'isuku. Numva utakagwingiye. Ntago byabaho nitwirinda umwanda ahubwo tukimagaza isuku tuzagira ubuzima buzira umuze kandi ubuzima bwiza. Hanyuma tujye ku mpiswi. N'ubundi jyana n'inzoka zo mu nda. Yego. Kuko ntago wajyaho ngo ubwire abantu ngo wenda ngo umwana ngo yarwaye inzoka zo mu nda ngo ntiyagize impiswi. Ntago byakunda. Kuko ya mikorobe yageze mu nda iragenda ikivumba gatanya ugasanga wa umwana na za mpiswi nabyo birabaye ararwaye. Ubwo rero n'ubundi noneho Dr. Jean Hamble yavuze ko n'ubundi izo mpiswi ziterwa n'iki zigaragara mu bihugu. Twagarutse ku bihugu y'amajyambere. Ntago turi buvuge ibihugu bikennye. Ntago turi buvuge ibihugu bikennye. Ibiri mu nzira y'amajyambere. Ariko jyewe ubundi navuga ngo birakennye. Nonese niba utabashije guha abaturage bawe amazi meza urumva udakennye? Ubukennye. Ubukennye. Ariko noneho ya mvugo yo gusigiriza. Ariko ku isuku nke ntago nzasigiriza. N'umwanda. Wenda kuri ibyo byo navuga ngo bikiri mu nzira y'amajyambere kuko amajyambere ni ikintu gikomeza. Yego. Dushobora no kugera ku bushorishori tugakenera n'ibindi. Tugakomeza dukenera n'ibindi. Yego. Turacyari mu nzira y'amajyambere. Ariko ndakeka u Rwanda rutari inyuma cyane. Oya. Tumaze kugera kure. Twarakataje. Ni ukuvuga ngo uyu mudokiteri avuga ko izi ndwara ahanini ziterwa n'isuku y'intoki. Ziterwa no gukoresha amazi mabi. Yego. Zigaterwa no kwambara ibirenge. Kwambika abana bacu ibirenge. Umwana akirirwa yiyambariye ibirenge rwose. Umwana arakina. Nta kibazo, urishimye. Yego. Umunsi wose yiriwe yambaye ibirenge. Ufashe umwanya ugiye kumwoza nimugoroba kubera ko agiye kuryama. Yego. Kandi ibyo ngibyo birahari cyane. Noneho si mu cyaro gusa. Yego. Na hano mu mujyi birahari. Ukibwira ko umwana wawe w'imyaka itandatu ngo ntiyarwara inzoka. Yego. Umwana watangiye gukina agapira ugatekereza ko atarwara inzoka. Ahubwo ni nawe wayizirwara cyane kuko uba wibeshye cyane. N'ufite imyaka icumi arazirwara. N'umugabo arazirwara. Kandi abantu benshi hano mu mujyi duce tumwe na tumwe two mu nkengero z'umujyi, wenda tureke kuvuga mu mujyi mo hagati cyane,
ariko no mu nkengero z'umugi araho usanga abana rwose bibereye mu muhanda kavumbi karenze ku mutwe cyane umwenda ukagira ngo nta mubyeyi afite ukagira ngo nta mubyeyi agira umwana ahora mu mwambaro mubi pe cyane ku buryo buteye ubwoba ukavuga ngo uyu mwana uretse wenda Imana irinda yonyine yonyine pe uyu mwana ubuzima bwe ntimuri buri mu byago uba buri mu kaga yubyitegereje ubona ko buri mu kaga ejo umwana akarwara impiswi ugatangira ugatekereza ko bamuhumanije kandi tayari nta n'ikindi kintu mu byahita tekereza kandi nawe uri mu batumye ahumana reka mbivuge gutyo yego twibanza gutekereza ko abana bacu bahumanijwe tubanze dutekereze tutese ntibishoboka ko yarwaye munda kubera ko twubwacu twabaretse bagahumana yego twabigizemo uruhare nakazi kahari muri iki gihe kubabyeyi bamwe na bamwe ugaterera iyo rwose ntabwo biba byoroshye ufata agasigira umukozi umwana akagenda umwana akirirwa muri uyu hepfo haruguru umukozi urumva hari byinshi abafite byo gukora n'izo nkweto ntago bafite umwanya wo kuzimwambika cyane cyane biterwa n'akazi kandi ubukora ubwo rero rwose babyeyi nimubwire abo mwasize inyuma bubahirize kugira ngo bambike abana inkweto babiteho bakarabe base neza kandi bibuke kuboza amazi meza n'isabune kugira ngo turwanye umwanda burundu niyo miswi Yesi reka twongere tubashimire mwe muduteza amatwi hanyuma ubuzima bwacu nubw'ingenzi niyo mpamvu tugomba kubusigasira nza hano bwa mbere narakubwiye ngo ntago ndi umupfumu sindi docteur uje kukuvura ngo ndakubwira ngo ndaguha imiti ariko nzaguha imiti y'ubwonko y'ubwenge uhindura imitekerereze hanyuma ubuzima bwacu bukomeze bugende neza hanyuma indi ndwara iterwa n'umwanda ko gye ntago nzavuga ngo isuku nye n'umwanda ni indwara y'amavunja aha tekereza umuntu w'umugabo kumusanga arwaye amavunja no mu bitugu avuze ngo no mu bitugu cyane rwose kubera umwanda umuntu agatangira gahoro gahoro arwara inda imbaragasa eje imvunja zikaza amavunja akaba menshi kugeza ubwo wa muntu kuko no kuvuga ngo za ndwara izi ndwara z'uru aho zibera mbi ushobora kurwara ka mbere kumva nta kibazo aka kabiri kakajyamo noneho uko bigenda byiyongera kuko ari amavunja atwara amaraso y'umuntu ukagira umuriro ukagera ku kigero cy'uko uremba ukaba utanashobora no gufata igikwasi cyangwa urushinge ngo wihandure kuko deja niba uhora wishima kubera amavunja n'imbaraga sa ninda n'umwanda ubwenge bugeraho bukabura ugasanga umuntu wari uzi w'umugabo yahindutse nk'umwana nibe n'umwana waranataka ati hano ndimo ndaribwa wenda ukahareba noneho we ageraho akaba ari wa muntu uhora wishima nta kindi atekereza uretse uburibwe gusa bikaba bya bibazo bikomeye aho abantu barinda kumutabariza cyangwa se umubonye akavuga ati reka mugire impuhwe muhandure ni ukuvuga ngo tuvuge urugero niba uri kwishima ku mubiri
ubwonko bwawe bwose imitekerereze ya yerekeje hahandi hari kukurya ni ku mubiri uteye nimba urwaye ikirenge hari igice cy'umubiri wawe cyose kijyana imbaraga ku kirenge nuwe ngo rero nimba urwaye amavunja utangiye urwaye mu kirenge utangiye wishima mu kirenge ejo birazamutse ku gatsitsino ejo bundi birazamutse ku nkokora ejo birazamutse hano mu bitugu no kunda uhindutse nk'iki kera bo kera twe bakureye mu cyaro wajya kubona ingurube ifite amavunja ikaba ifite amavunja ahantu hose yego ku mabwabwa yayo ikaba ifite amavunja nuvuga ngo akenshi n'ubundi byabaga byatewe n'umwanda akenshi hari abazigurishaga bayibaga bakaza yakuraho amavunja kubera ku ruhu n'ubundi ari ku ruhu ari mu ruhu rw'inyuma bakarukura bakajugunya ariko byose ni intandaro tekereza none umuntu ageze ku kigero cyo kugira wa mwanda ahinduke nka ya nyamaswa itabashije kwihandura cyangwa kugaragaza ikibazo ego naye ariko n'ubundi wasangaga kara yarazingana kubyanga bikunze nimba inda zayigezeho hari n'igihe wayizanira ibiryo ntibirye kubera zanda ziri kuyirya ikajya kwikuba ahantu uwo muntu rero nikagera agahinduka hanyuma rero hari Dr. Christopher Smith yavuze ko amavunja ari ikibazo cy'isuku nke kandi bigaragara ahantu hatari hataboneka amazi meza abantu bafite ubushobozi buke ariko nanone kikaba ikibazo cy'imitekerereze kuko buriya umwanda nubwo ushobora kuvuga ngo habaye ikibazo cy'amazi habaho umwanda buriya hari ibikorwa ushobora gukora bikakurinda umwanda nimba inzu ubamo uyikubura ugerageza kuyikubura ni ukuvuga ngo zambaraga sazagutera amavunja ntago ziri bubone aho zororokera igihe rero zitabonye aho zororokera ntabwo amavunja azakwinjira kuko n'ubundi amavunja kugira ngo akwinjire ni imbaraga sayinjira mu mubiri igakura ikabivunja uko niko bimeze hanyuma rero mu buryo bwo kwirinda kora isuku ku mubiri kora isuku ku byo wambara kora isuku ku byo uryamira kora isuku ahuba ni ukuvuga ngo ibyo byose nuba wabikoze neza bizakurinda za mikorobe rero abantu batekereza ko wenda tuvuge inda umuntu atekereza ko inda wenda ari ahantu wazikuye imbyiro ufite ku mubiri umwanda ufite ku mubiri uwo ubwawo ubyara inda umukungugu ufite mu nzu ubwawo worora mikorobe ku buryo zambaragasa zivuka zikazamo uvuga ngo rero ntahandi utaza niba unabifite mu nzu ushobora gutekereza ko byaturutse ahandi ariko byavukiye iwawe byororokera iwawe mu nzu rero ikiza nuba wakoze isuku ntago bizaza mu nzu yawe wenda bishobora guturuka ku muntu wo hanze aje abifite ego wenda umuntu mu nzu yawe hakazamo imbaragasa imwe niba hajemo imbaragasa imwe igata amagi yororotse ariko nanone nisanga hari isuku izabura aho kororokera n'ubundi byanga bikunze izapfa rero icyiza nugira isuku y'amavunja hehe nayo aha inda nazo rero buri inda nazo ni indwara mbi ariko ituruka ku mwanda wari uzi ko umuntu ashobora kugira umusatsi mwiza usa neza
baga perike wiguriye amafaranga yawe menshi rwose ahe karahenze ariko uko gatinze ku mutwe wawe nako kaza minda yego inda zikavuka umuntu akavuga ngo inda nabuzaho zavuye kandi zaravuye ku bice by'umubiri wawe byavuvutse bihuye n'ubushyuhe byagwama gatonyanga k'amazi directe mikrobe zavutse inda zavutse ugeze ukabona umuntu w'umusirimu usa neza inyuma ariko mu musatsi we yikoreye inda nyinshi yewe tekereza umusore we nkumi umusore aje kukurambagiza cyangwa umusore wa Madrid agiye kurambagiza inkumi ya nkumi cyangwa wa musore areje kuri ya nkumi inda zirimo zirashoka mu bitugu na gahinda gateye ubwoba se wagize ngo buriya umuntu we urwaye inda gutekereza ntibiba biri kure cyane yego inda uko byagenda kose ziba zirimo kumurika ushobora kumubwira ari muzo nikorona wanza ni isahani akazana ikiyiko tekereza umuntu bamutumye isahani akazana ikiko kubera inda nabyo ni umwanda ubwo rero banyakubahwa nyamuneka nshuti twirinde umwanda navuga ngo uyu munsi twaganiriye ku isuku nke ariko giye mbyita umwanda yego kuko niwo uteza indwara n'indwara ziwukomokaho nk'umwanzuro dusoza kugira ngo umuntu abeho neza mama Karine watubwira iki kino nabwira abadukurikiye nuko tugomba kwirinda kugira umwanda ahubwo tukagira isuku nyinshi yaba mu byo turya mu buzima bwacu bwa buri munsi yaba ku buzima ku mubiri mu byo twambara aho turara aho turi tukarangwa n'isuku kugira ngo tugire ubuzima buzima ubwo rero wari wese turi kumwe muri aka kanya dushimishijwe nuko mwadukuteza amatwi kandi turababwiye ngo nakagaruka akaryoshye ntikava mu itama ciao murakoze cyane.